Tariki ya 20 Ugushyingo duhimbaza abatagatifu Edmond umwami, Octave uwahowe Imana, Felix wa Valois umusaserdoti, Beninyi umwepiskopi. Mutagatifu Felix wa Valois umukurambere w'ingabo z'ubutatu butagatifu yabayeho ahagana mu mwaka w'1127 kugeza mu 1212. Felix atariha Imana yitwaga Hugo wa Valois. Yavukiye mu Bufaransa mu 1127. Ni umwuzukuru wa Henriko wa mbere umwami w'Ubufaransa. Felix yarezwe gikristu kuva akiri muto, akurana umutima ukunda Imana n'abantu cyane cyane ab'isi ititayeho. Yagiriraga impuhwe abakene n'imbabare. Amatungo ye yayamaze ayagurisha, ahanini ari ukugira ngo abone icyo afashisha abakene. Igihe ingabo z'abakristu zigiye kubohoza ubutatu butagatifu Yezu yabayeho, Felix ntiyazuyaje kugenda mu ba mbere. Yari intwari, ariko agatinya cyane kuba yakwica umuntu kuko yumvaga ari icyaha Imana itababarira. Iyo yabaga ari muhira, imigenzereze ye n'imyifatire ye yabaga ari nk'iyabihaye Imana. Nyuma yabonye ko ubwo buryo budahagije ngo arusheho kunogera Nyagasani, nibwo yiyemeje gutanga ibye byose yari atunze, abigabanya abakene n'indushyi, nuko yiyegurira Imana ku mugaragaro. We na Mutagatifu Yohani wa Mata bashinga umuryango wiswe Ingabo z'Ubutatu Butagatifu. Uwo muryango wari ugenewe gucungura abakristu bafashwe n'abayisilamu. Ntibyatinze, uwo muryango Papa yawemeye mu miryango ya Kiliziya Gatolika, kugeza ubwo Felix yitabye Imana mu mwaka w'1212. Uwo muryango wari umaze gucungura abakristu batabarika. Felix yapfuye afite imyaka 85. Ntugasamazwe n'isi ngo wemere gushukwa n'ibyayo. Abandi batagatifu bizihizwa uyu munsi: i Turini mu Butaliyani turahimbaza Mutagatifu Octave na bagenzi be bo mu igombaniro rya Tebe bahowe Imana ku ngoma ya Magisimiyani. Mu Bwongereza turahimbaza Mutagatifu Edmond umwami n'uwahowe Imana. I Heredeshemi muri Saxi mu Budage turahimbaza Mutagatifu Bernardo umwepiskopi. Ni Papa Celestine wa gatatu wamwanditse mu gitabo cy'abatagatifu. Mwabiteguriwe kandi mubigezwaho na Komisiyo y'itumanaho ya Paroisse Crete Congo Nil. Murabyumva mu ijwi rya Andre ku bufatanye na Holland TV Rwanda. Mugira amahoro.